بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد bavandimwe turacyakomeje n'isomo ryacu aho turimo kwiga igitabo cyitwa Kitabu Tawhid cyanditswe na Sheikhul Islami Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah tukaba turi kwifashisha ibisobanuro byasobanuye kino gitabo byanditswe na Sheikhul Alama Saleh bin Fawzan hafizahullah uyu munsi bi izni rahman tukaba tugiye gukomezanya no muryango mushya umwanditsi rahimahullah yakurikijeho muri kino gitabo قال المؤلف رحمه الله ومغادس يتنجي ويمر يانغو أجلتي باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله باب أتمر يمر يانغو هرمو إني جيشو زيتروك من القرآن لسنو من السنة أرزو حديثي زينو مغا صلى الله عليه وسلم بجيرك نيوكو أرتي من يمر إيماني nikimwe mu kwemera Allah subhanahu wa ta'ala kwihanganira igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala rigendanye na bya bindi Allah ageza ku bagaragu be batishimira yuko yabageraho na bya bindi bibagora kwakira ndetse no kunyugwa nabyo muri bya bindi Allah yabahitiyemo kubushake bwe akabibagezaho bigendanye n'ubugingi bwe buhambaye cyane rero kubyihanganira ni kimwe mu kwemera Allah subhanahu wa ta'ala kubera yuko byinjira mu kwemera igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala ndetse muri uyu muryango tuzabona yuko umuntu kwivovotera igeno rya Allah akigaragambya kuri Allah subhanahu wa ta'ala akaregera Allah ibirenga bye akurishije ururimi rwe ni kimwe mu byerekana yuko uyu muntu ukwemera kwe kuri gufite ikibazo ndetse yuko ukwemera kwe yemeramo kadari ukwemera kwe yemeramo igeno gufitemo inenge ndetse tuzabona yuko n'umuntu guheranwa n'agahinda akageraho arwara uburwayi bw'umutima ariko uburwayi bwateye muri kino gihe urwayi bwitwa depression bwagahinda kabije yuko bituruka mu kutakira no kunyurwa n'amahitamo ya Allah subhanahu wa ta'ala aba yahitiyemo umugaragu we mu kumuterereza ibibazo na bya bindi uyu mugaragu atishimira adashaka yuko bimugeraho ndetse turaza kubona yuko iyi ibada yo kwihangana ari ibada ihambaye cyane ndetse ifite n'ibihembo bihanitse cyane imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala rero kwihangana ni imwe muri ibada dusengamo Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ikorwa n'umutima aho uyu mugaragu yihanganye ihanganiye bya bindi Allah amugejejeho Allah muhe amuha ibihembo bihanitse cyane nk'uko tujye kwibona muri uyu muryango ndetse yuko Allah amuzamura urwego ruhanitse cyane rero iyi ibada yo kwihangana muri kino gihe bikaba bigoranye cyane bitewe n'impamvu zitandukanye impamvu ya mbere ni ukutamenya aqida ni ukutamenya imyemerere mizima y'umwisilamu yarakwiye kwemera aho bamwe bemera imyemerere imeze nk'iy'abahakanyi aho abantu bemera yuko ibibi biva kwa shitani ibyiza biva ku mana aho abantu bemera yuko wa wundi wahuye n'ibizazane n'ibigeragezo yuko imana imwanga abandi bakabona yuko ari bamagorwa kubera yuko ibibazo bibahoraho bitabavaho abandi bakibaza impamvu aribo bahora mu bibazo kukeri ngiyewe ibibazo bigiye bihoraho kukeri ngiyewe umeze nabi kutari kuki abandi bameze neza ngiye kukibyanga rero ibyo byose byinjira mu kutihanganira no mu kutemera mu buryo bwuzuye Allah subhanahu wa ta'ala ndetse bicine mu kutemera igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala rero muri kino gihe hateye ubugwayi bwa depression
aho abantu muri kino gihe tutabasha kwakira ibyo Allah yaduhitiyemo akaducishamo bigendanye n'ubugenge bwe n'impamvu we azi kabone nubwo izo mpamvu dushobora kuzimenya cyangwa se tukaba tutazimenya ariko Allah abafite impamvu zihambaye cyane zitumye acisha umugaragu we mu bizazane no mu bibazo tubaza kureba hamwe zimwe muzima mu mpamvu zituma Allah subhanahu wa ta'ala agerageza abagaragu be akabateza bya bindi bitabashimisha rero mbere yuko twinjira mu somo nyirizina mbere na mbere kwihangana ni ibada ni isengesho rikorwa n'umutima dusengamo Allah subhanahu wa ta'ala rero kugira ngo iyi ibada igerweho ni ngombwa Allah subhanahu wa ta'ala agerageze umugaragu we kugira ngo abashe kwihangana Allah amutiza ibibazo ibizazane kugira ngo yihangane kuko ibibazo bitabayeho ntabwo habaho ibada yo kwihangana ndetse ntabwo hagaragara abanyakuri babandi kuko bemeye Allah mukuri koko mwemera rero ubuzima bw'isi Allah subhanahu wa ta'ala yabudushizeho kugira ngo tumusenge nkuko muri Qur'an bivuga nta yindi mpamvu yatumye ndema abantu amajine uretse kumusenga rero muri ibada tumusengamo harimo no kwihangana rero bivuze ngo hano ku isi ntabwo ibigeragezo bizabura ntabwo umuntu azatandukana n'ibizazane n'ibibazo umuntu azakomeza ahwe n'ibibazo mpaka kuzigihe agiye ahagaze imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala akajya muri aljanna cyangwa se akagumamo ibindi bibazo bihambaye cyane kurenza ibibazo avuyemo rero ubuzima bw'isi n'ubuzima bw'ingorane n'ibibazo ntabwo ibibazo biteze kuzahagarara hamwe no kuba abantu benshi bimvisha yuko baje kuri isi kunezerwa ariko nta munezero uri hano kuri isi ntawo urugero rwa hafi umuntu arasonza bikaba ikibazo nanone yarya cyane kubera inzara yari afite nabyo ibiryo ariye byinshi bikamugwa nabi rero kuri ubuzima bw'isi n'ubuzima bw'ibibazo umuntu araba umusiribateri n'ikibazo yashaka n'ikibazo umukobwa araba adafite umugabo n'ikibazo nabo n'umugabo nabyo n'ikibazo rero ubuzima bw'isi nuko bimeze ntabwo ari ubuzima bw'umunezero n'umudendezo ahubwo n'ubuzima bw'imitihani n'ibigeragezo bidashira n'ibibazo bitazashira paka kugeza igihe isi irangiriye cyangwa se ubuzima bw'umuntu burangiye akajya mu bibazo bihambaye cyane cyangwa se akajya mu byishimo bitewe n'uko yaranzwe no kwihangana rero Allah subhanahu wa ta'ala mu kuduha imitihani n'ibigeragezo Allah abiduha bigendanye na imani yacu bigendanye n'imyemerere iri mu mitima yacu wa wundi ufite imani iri hejuru cyane Allah amuha imitihani ikomeye amuha ibizazane bihambaye ndetse wa wundi ufite imani ijegajega uyu nguyu Allah amuha imitihani yoroshye ariko igitangaje nuko abafite imitihani yoroshye aribo basakuza cyane aribo batakamba aribo baboroga ari nabo barwara za depression hanyuma abafite ibibazo bihambaye cyane ugasanga barihanganye ugasanga banyuzwe n'igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala reka dufate urugero usanga twivovotera ibintu byoroshye umuntu aburaye rimwe ari kwivovota umuntu ahuye n'ikibazo cyoroshye ariko byabaye ikibazo kwihangana reba abavandimwe bacu bari Palestine umuntu afushije abana nka batatu icyarimwe ukanya inzi baguyeho baramubaza ati se umeze gute alhamdulillah arashimira Imana reba ibibazo arimo afushije abana be nka batanu icyarimwe ariko baramubaza ati se umeze gute
alhamdulillah arashimira Allah rero ubuzima bw'isi Allah azatugerageza ariko Allah azaduha imitihani bigendanye n'ukwemera kwacu qala abul fida ibn kathir rahimahullah imam ibn kathir rabzati anna Allah subhanahu wa ta'ala la budda an yubtariya al-ibaduhu al-mu'minina nti Allah subhanahu wa ta'ala nta kabuza uko byamira kose azagerageza abagaragu be bamwemeye kugira ngo ukwemera kwabo kugi ahagaragara ariko mu kubagerageza Allah subhanahu wa ta'ala azabagerageza bihasabi ma indahum min al-imani bigendanye na imani yicaye mu bituza byabo kama jaa fil hadithi sahihi ibyo ngibyo bishimangirwa nibyaje muri hadithi sahihi aho intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam yavuze yuko ashaddu nnasi bala'an al-anbiya'u thumma salihuna thumma al-amthalu fal-amthalu atabantu bahuye n'ibizazane bikomeye cyane n'ibibazo bikomeye cyane kurenza abandi bantu bose al-anbiya'u ni intumwa z'imana fata urugero intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam yakuze ari imfubyi yahambye abana be bose ari muzima uretse umwana we umwe gusa Fatima radiyallahu anha niwe wapfuye nyuma ye abandi bose intumwa y'imana yarabashinguye sinzi imitihani y'ubukene ibibazo by'ubukene bitandukanye inzara ikomeye cyane ari intumwa y'imana umukunzi wa Allah subhanahu wa ta'ala rero intumwa z'imana nizo zahuye n'ibizazane bikomeye cyane thumma salihuna hanyuma hakurikiraho intungane abantu batunganye mu mitima yabo thumma al-amthalu fal-amthalu hanyuma n'abakurikira mu kirenge cyabo mu gutunganya n'abandi babakurikira gucyo gutyo niko Allah aha abagaragu be ibigeragezo rero ntabwo Allah ashobora kuguha ikitagukwiriye ntabwo Allah ashobora kuguha icyo utabashije kwihanganira intumwa y'Imana ikomeza igira iti yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi atumugaragu ageragezwa bigendanye n'idini ye uko idini ye ingana niko umuntu ageragezwa fa in kana fi dinihi salabatun zida fil bala'i iyo idini ye ihagaze neza iyo idini ye itunganye nibigegezo be biriyongera rero iyi hadithi irimo inyungu nyinshi ariko yerekana yuko Allah aha umuntu imitihani bigendanye n'ukwemera kwe rero ntabwo Allah ashobora kuguha ikintu utabashije kwakira no kwihanganira ahubwo ni wowe uhitamo amahitamo mabi hanyuma ukisanga mu bibazo bikomeye cyane biri mu burwayi urwayi kwa muganga batavura uburwayi buvurwa no kwemera Allah subhanahu wa ta'ala bijyanye no kwemera igeno rye ndetse no kwicisha bugufi mu geno rya Allah subhanahu wa ta'ala n'amahitamo ye Allah mu Qur'ani yaciteka yuko azatugerageza wabyanga wabyemera Allah aragira ati wa nabirwannakum bi shay'in min khawfi tinzabagerageza mbatezaho kubwoba waljuwi ndese mbateza n'inzara agace kamwe gahora n'amapfa akandi kakagira ibiryo ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala nk'uko byaje muri hadithi ntabwo azarimbuza iyi umma inzara Allah ateza agace kamwe ho inzara abandi bakarya bagafashanya
ونقص من الأموال ndetse Allah azatugerageza agabanya imitungo yacu wal anfus ndetse avana bamwe mitwebwe akabica akabavana no kuri isi wasamarat ndetse n'imyaka Allah azayigabanya abantu bahinge nibeze hazimvura ibyangize imyaka irumbe inzara itere ariko Allah subhanahu wa ta'ala asoza aha inkuru nziza bihangana fabashiri swabirin ariko ha inkuru nziza bihangana rero akhbara ta'ala annahu yabtali ibaduhu ibadahu Allah subhanahu wa ta'ala yavuze yuko azagerageza abagaragu be yakhtabiruhum azabaha exame azabaha ikizamini hano kuri isi wayamtahinuhum abaha imitihani itandukanye nkuko yabyivugiye fataratan bisarra rimwe na rimwe Allah subhanahu wa ta'ala abateze ibibazo bihambaye cyane ibibazo by'ingutu wataratan bidarra min khawfin wa ju'in ubundi abateze inzara ubwoba n'ibindi bitandukanye ahandi Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an yerekanye impamvu ituma agerageza abagaragu be abaha exame hano turi muri exame hano kuri isi turi mu kizamini rero no mu bizamini Allah subhanahu wa ta'ala yateguriye abagaragu be harimo no kubatereza ibibi kugira ngo babyihanganire uwihangana azatsinde azahembwe ibihembo bihambaye nuzatazuka mu kwihangana niyihangane ubwo nawe afite igihombo ubugira kabiri azahomba umuswiba azahomba bigendanye no kubabara kubera icyamugezeho aheranwe n'ishavu agahinda kamwibasire abeho mu buzima bw'inzitane kubera kutakiri igeno rya Allah ndetse ahome n'ibihembo bikomeye cyane by'umuntu wihangana Allah aravuga ati wa nabilwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabilwakum akhbarakum Allah aravuga ati tuzabagerageza kugeza ubwo tumenye abamujahidina muri mwebwe babandi barwana mu nzira ya Allah waswabirina ndetse paka hagaragare n'ababandi bihangana Allah asanzwe abazi ahubwo Allah abaha imitihani kugira ngo bo ubwabo bishinje bo ubwabo ndetse n'abandi n'abandi bantu babamenye yuko n'abantu batihangana nabo ubwabo bibihujja kuri bo ariko Allah we asanzwe abazi kuko azi abagaragu be azi n'ibikorwa byabo azi nabyo batakoze iyo baza kubikora bireko bimeze gute ndetse azi na buri wese ibyo yakora n'icyo atakora Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati am hasibitum an tadkhulu aljanna murakeka yuko muzingira mu juru gucyo gusa twarabaremye muza kuri isi murarya muranezerwa murumva yuko muzajya mu juru gucyo gusa walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum mutarajizwaho na bya bindi byagize kubabangirije ni ibiki masatuhumul ba'sa wad-darra Allah subhanahu wa ta'ala yabatereje imitihani yabaterereje ibibazo bikomeye cyane ibibazo bikomeye cyane anabateje inzara Allah yabateje amapfa Allah yabateje ubwoba bukomeye cyane wazuluzilu hatta yaqulu ar-rasul والذين آمنوا معه الله yarabatigishije kubera imitihani ihambaye ayabahaye kugeza ubwo inwa y'Imana nabari kumwe nabo baravuga bati mata nasrullah
inkunga ya Allah izaza ryari? Ibyo bibazo byari bihambaye cyane. Ala inna nasrallahi qaribun. Muri iyi aya Allah arababaza, murakeka yuko muzajya mu gihugu cyo gusa? Hoya, ni ngombwa rero Allah atugerageze. وقال تعالى الله رفقتي أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا أبانو برشي كيوكو تزا وريكا وجوكوسا بفقتي باري ميتك ترابا إسلام وتكافز لا إله إلا الله تباركي كوسا وهم لا يفتنون tubareke gusa gucyo gusa nitubagerageze. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falyanamanna Allahu alladhina sadaqu wa na Allah subhanahu wa ta'ala yahay mitihani yagerageje ababanjirije hanyuma babandi bemeye byukuri baragaragara baramenyekana abanyakuri ndetse na babandi bababeshyi nabo baramenyekana. Rero muvandimwe, n'izindi aya nyinshi cyane tutasomye byerekana yuko Allah azatugerageza, ndetse Allah subhanahu wa ta'ala kandi impamvu atugerageza. Rero nitegeko kwihangana, nitegeko kwihanganira ibyo bigeragezo bya Allah subhanahu wa ta'ala, kubera yuko ni kimwe mu kwemera Allah subhanahu wa ta'ala. Rero umwanditsi rahimahullah yazanye uyu muryango agamije kwerekana yuko kwihanganira qadari ya Allah ari kimwe mu kumwemera. Babun min al-imani billahi الصبر على أقدار الله. أتوي مريانغو وجوكلي كنايوكو أريتشي مري إيماني كوانزا إيماني نيتي بوليجي توفوغا إجامبو إيماني أريكو نيجاتشيا تويسوانرا موجو برامبوي ديتسي وشاكوا زوميسلام إيماني نيتي نهاكو سوبيزي تشاريتشو ديرو إيماني نيشيري بوزاتي nutqun bil lisani numunu kuvugisha ururimi rwe, wa intiqadun bil qalbi ndetse no kugira imyemerere ku mutima we wa kira kintu ari kuvugisha ururimi rwe, wa amalun bil jawarih ndetse no gushira mu bikorwa kira kintu yavuze n'ururimi rwe anemera ku mutima we ndetse no kugushira mu bikorwa. Iyo niyo imani. Imani hinjiramo ibintu bitatu: ni imvugo, imyemerere iri ku mutima, ndetse n'ibikorwa. Imani ikaba iyo izamuka ndetse ikanagabanyuka bigendanye n'ibikorwa by'umuntu. Rero ni kimwe mu kwemera Allah, asabru kwihangana. Asabru ni iki? Kwihangana ni iki? Turi ku buryo gihe tuvuga ati ihangane, ihangane, ihangane. Kwihangana ni igiki? Tugama twumve neza. Kwihangana mu isharia, mu idini, iyo havuze kwihangana bivuze ngo, cyangwa se reka mire mu rurimi fi lugati, kwihangana mu rurimi rw'icyara bivuze ati alhabsu, n'umuntu kwifata, walkafu ndetse no kwifata, kwihanganira kudakura ikintu. Naho mu isharia wa sharan, mu isharia kwihangana bivuze ati habsu an-nafsi anil jazai, n'umuntu gufata umutima we udaheranwa n'agahinda kwicyamubayeho. Kwihangana bivuze ati habsu nafsi anil jazai, n'umuntu gufata umutima we
ngutareka kwihangana kwihanganisha umutima kwa mbya tihangane uyu mutima nuhangwe na gahinda nyuma ya meza abiri umutano kugezeho nyuma y'ukwezi kumwe rero bivuze wa wundi uhangwa na gahinda bikagezaho arwara indwara yagahinda gakomeye cyane agahinda gakabije dabiko indwara muri iminsi yateye itwa depression cyangwa se depression indwara ituruka kugahinda gakabije bivuze ngo uyu muntu rero hari ibintu atihanganiye byamubayeho hari ibikomere byamubayeho atihanganiye atakiriye ngo yisarimishe yuko ari amahitamo ya Allah arabona yuko biya bintu byamubayeho bitari bikwiye kumubaho hanyuma akabona yuko ari magorwa akabishakira umuti bikanga agakora bishoboka byose kugira ngo bivemo bikanga rero kutihangana ngo wihanganishe umutima wawe nibyo bitwara uyu mutima mu kurwara indwara y'agahinda gakabije cyane ayo depression indwara kwa muganga ntabwo bayivura kabiri nubwo kwa muganga bayigabanya bakuganiriza ariko ntabwo ibintu ntagikira kuko bya bindi ntaho babigiye mu gihe bigihari ntabwo ushobora kujya kwa muganga ngo babivure ahubwo wowe ni wowe ugomba kwakira igenu rya Allah ukamenya ko ibyakubayeho Allah yabikwandikiye Allah yabimenye ubumenyi bw'ibyo kubayeho Allah yahoranye nabwo nta na rimwe Allah igeze baho atazi ibizakubaho yarabizi ibizakubaho byose Allah arangije arabyandika mbere yo kukuremaho imyaka apana wowe mbere yo kurema isi n'ijuru ho imyaka 50,000 50,000 atararema isi n'ijuru Allah yanditse ibizakubaho nyuma yaho ngaho Allah subhanahu wa ta'ala aza gushaka yuko bibaho ku bushake bwe ndashaka yuko umugaragu wanjye uriya ahura na kiriya kibazo hanyuma Allah arangira kirema iki kibazo kikugeraho rero ugomba kucyakira n'umutima wawe nukomeza kwibaza impamvu kiriya kintu cyakugezeho ihanganishe umutima wawe ihangane uce bugufi mu mahitamo ya Allah muri bya bindi Allah yakugeneye rero kwihangana habsun nafsi anil jazai no gufata umutima utareka kutihangana ukawukomeza nuheranywe n'agahinda angaha ntabwo bivuze ati umuntu ntarire kurira no guheranywa n'agahinda ni ikindi hanyuma icya kabiri walisani anitashaki wasakhatwi no gufata ururimi rwe ngo rutigaragambya uruvuge amagambo yo kwigaragambya amagambo mabi amagambo yo kwerekana yuko ibyamubayeho ari akarengane Allah yamurenganyije n'ukurakarira kira kino Allah yamugejejeho akakirakarira cyane akavuga amagambo mabi cyane icya gatatu cingira mu kwihangana urjawarih anin latwami alkhududi washaqil juyubi ndetse n'umuntu gufata ingingo ze z'umubiri ngo zitikubita atigaragura hasi atakubita imigeri adasaza imigeri adakubita ingumi atikiraho imyenda adakora ibikorwa by'urugomo bitewe n'uko yarakaye afite agahinda kijya mubayeho rero ibyo bitatu nicyo gisobanuro cyo kwihangana icya mbere no gufata umutima wawe ntureke kutihangana ndetse gufata umutima wawe nuheranywe n'agahinda icya kabiri gufata ururimi rwawe niruvuga amagambo yo kwigaragambya amagambo mabi yo kutishimira icyo Allah yahisemo yakugeneye kujya kugeraho ahubwo ururimi rwawe rugaceceka rugaca bugufi ku geno rya Allah icya gatatu no gufata
ingingo z'umubiri wawe zidakora ifujyo, zitikubita, utigaragura hasi, utakubita umutwe hasi, udakora ibikorwa mwese muzi abantu bakora bitewe no kutihangana. Ikindi kwihangana ni hariya ku munota wa mbere ikigeragezo kikimara kukugeraho, hariya niho kwihangana kwawe kugaragarira. Naho nyuma yuko umaze gutuza hashize ukwezi kumwe, hashize iminsi ngahe aturihanganye, hoya, kuko ukuntu Allah subhanahu wa ta'ala yakoze iyi mitihani uko igenda imara igihe niko kigenda kigabanyuka. Ikibazo cyangwa se ikigeragezo iyo kije kiza kingana nk'umusozi, ariko buri ko iminsi igenda kigenda kigabanyuka mpaka kikangana nk'akadomo. Rero kwihangana ni hari aha mbere aho ikigeragezo kiba kije kingana nk'umusozi, hariya rero niho kwihangana kuba gukenewe. Naho bya bindi umuntu asaza imigeri akavuga amagambo kutihangana, yamaganya akaganyira abantu, karegera Allah ibirenga bye, hanyuma agakora ibyuka byose byakwanga, none katwihangane ba inna Allah ma aswabirin, Allah ni nabihangane kanihangane nakundi nakundi nyine. Ubundi se utihanganye ubundi se wabigenza gute? Nakundi nyine wakwigaragambya utakwigaragambya nakundi nyine. Icyo Allah yagenye kirabaho wabishaka utabishaka. Rero usobanukiwe kwihangana icyari cyo. Rero kwihanganira aqdarillah, igino rya Allah subhanahu wa ta'ala. Igino rya Allah ni iki? Cyangwa se kwemera igino ni iki? Mbere na mbere kwemera igino ni ngombwa kwemera ibintu bine. Ni ukwemera yuko Allah yamenye buri kintu cyose. Ubumenyi bwe ilmun azaliyan, ubumenyi yahoranye no hambere hose, ubumenyi atajya atandukana nabwo. Hanyuma Allah arangije arandika ku rubaho rwe. Icyo ni cya kabiri. Cya gatatu, Allah ashaka ko bibaho arangije arabirema. Ibyo bintu bine rero niko kwihanganira cyangwa se niko kwemera kadari. Rero kwemera kadari, kwemera Allah, harinjiramo kwihanganira ibyo bintu Allah yamenye yuko bizakubaho, arangije arabikwandikira ko bizakubaho, arangije ashaka yuko bikubaho, arangije anabirema bikubeho bikubaho. Rero ibyo bintu ntabwo ufitemo amahitamo wowe, ntabwo ufitemo amahitamo ayo ariyo yose, nta nubwo ufite uburenganzira kuvuga ati kuki ari ngewe. Wowe uri kiremwa cya Allah. Allah agutwara uko ashaka, agukoraho icyo ashaka igihe abishakiye. Wowe niwisarimisha ugaca bugufi, ufite ibihema bihambaye cyane, nuzana agasuzuguro ukigaragambya, ukerekana yuko ibyo kubayeho bitariko kubaho cyangwa se yuko warenganye, ni igihombo hejuru y'ikindi gihombo. قال شيخ الأعلام صالح بن فوزان حفظه الله مناسبة الباب لكتاب التوحيد نيه ما فني مكرو مغادسي رحمه الله يموت يكوزنا ويمر يانغو مريكين جتابة التوحيد. أراد المصنف بهذا الباب بيان وجوب الصبر على أقدار الله وتحريم تسخط منها. Umwanditsi rahimahullah yazanye uyu muryango ashaka kwerekana yuko ari itegeko umuntu kwihanganira igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala muri bya bindi bidashimisha abantu, wa tahrimi atasakhitu minha, ndetse no kwerekana ubuharamu yuko ari kizira kwigaragambya no kurakarira kadari. Kurakarira kadari, kurakarira igeno rya Allah ni haramu, kirazira, kubera yuko uburakariye uriya wabikugejejeho, ndetse harimo gukekera nabi Allah subhanahu wa ta'ala, ndetse no kwerekana yuko wowe no gushaka kwerekana yuko wowe utari munsi yo gushaka kwa Allah ndetse no kugenza kwa Allah.
rero ni haramu umuntu kwigaragambya no kurakayira kiriya Allah yamugejejeho, hamwe no kuba kintu kintu kigoye kubivuga biroroshye. Byuvuga hangaha biroroshye kubivuga, ariko mu bikorwa birakomeye cyane. Niyo mpamvu byinjira mu kwemera koko Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyako. Lianna dhalika yunafi kamala tawhidi. Rero impamvu umwanditsi yabizanye nukubere yuko kutihanganira qadari ya Allah bishira inenge kuri tawhidi y'umuntu. Wadalilu qawli Allah ta'ala, gihamya ya mbere yerekana icyo kintu ni imvugo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aho Allah agira ati wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, ati wa wundi uzemera Allah, ukwemera Allah kuri kuvuga muri iyi aya ni ukuhe? Reka tuze tukurebe. Wa man yu'min billahi, wa wundi uzemera Allah, yahdi qalbahu, Allah azayobora umutima we. Wa man yu'minu billahi, wa wundi uzemera Allah, uzemera Allah nuwuhe? Fayantaqidu, ni wa wundi uzagira imyemerere ku mutima we yuko anna al-musibata biqada'ihi wa qadarihi, yuko bira byago byamugwiririye byamugezeho bigendanye n'igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma nyuma yo kwemera yuko kiriya kintu cyamugezeho ari igeno rya Allah, Allah yari mugeneye, Allah yabimugeneye, kiriya kibi cyamugezeho Allah yakimugeneye. Uko kubyemera ku mutima, uko niko kwemera Allah, uko kwemera yuko icyakugezeho kibi mu byago byakugwiririye mu bitagushimishije, uko kubyemera ku mutima yuko byakugezeho kubera igeno ryo hambere Allah yakwandikiye, yakwanditseho, Allah yakugeneye, Allah yamenye yuko bizakugeraho akabikwandikira, agashaka yuko bikugeraho akabikuremera bikakugeraho. Uko kubyemera ku mutima wawe, uko ni ukwemera Allah. Kureye kubera iki? Kuko kwemera qadari byinjira mu nyiza imani, byinjira mu kwemera Allah. Hanyuma nyuma yo kubyemera ku mutima, wa yastarji'u indaha, hanyuma ururimi rwe n'ingingo ze bikisalimisha bigaca bugufi, hanyuma ururimi rwe rugakora igikorwa cyitwa istirja, rukavuga ruti inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, hanyuma ingingo ze nazo zigatuza, umutima we noheranwe n'agahinda. Niyikubite uwo nguwo ni we wemera Allah subhanahu wa ta'ala. Tubishingiye kuri iyi aya wa man yu'min billahi yahdi qalba, tiwa wundi wemera Allah, Allah ayobora umutima we. Ayobora umutima we gute? Bine wa wundi wamenye yuko icyamugezeho cyavuye kwa Allah, Allah yakimwandikiye. Nyuma yo kuyakimenye ubumenyi buhoraho budatandukana nawe, Allah akabishaka akakimuremera kikamubaho. Uwo ngo uri ubizi ku mutima we yarangiza akavuga ati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ku kibi cyose cyamugezeho yahdi qalbahu, Allah ayobora umutima we. Bivuze iki? Lisabri alayha, Allah azamuha kwihanganira kiriya kintu kitamushimishije cyamugezeho. وقال علقمة علقمة أسوان رأي آية وهو من كبار التابعين وعلمائهم وثقاتهم ويعلقمة نوغي وتابعين وكمي جاني وينغوي ولد في حياة النبي صلى الله عليه وسلم يفوت kujihe chinu wa imana alikuwa nhaabu yijiza mubona
yarakiri muto cyane yaho awe yabonye abasohaba bino nka imana rero numwe mu batabiina bakomeye cyane ndetse mu bamenye batabiina babo mu babanye n'abasohaba ndetse akaba ari umwe muri hadithi ze zikaba zakirwa cyangwa se zizerwa asobanura iyi aya yavuze ati wa man yu'minu billahi atungu wemera Allah Allah ari kuvuga muri iyi aya huwa ar-rajulu ni wa muntu tusibuhu al-musibatu ugerwaho n'umusiba n'ingorane n'ibibazo n'ibitamushimishije fayamlamu akamenya neza yuko anaha min indillahi yuko icyamubayeho cyaturutse kwa Allah Allah ni wewe wakimugejejeho fayarudha akanyurwa n'amahitamo ya Allah akanyurwa n'icyo Allah yamuhitiyemo n'icyo Allah yamugejejeho wayusallimu yarangiza akisalimisha ingingo ze zigatuza kucyo Allah yamuhitiyemo rero iyo ngibyo bigendanye na imani umugaragu afite mu mutima we kuko kino kintu ntago cyoroshye kugira ngo urwego umuntu arugereho birasaba amenye Allah amenye neza Allah subhanahu wa ta'ala biciye mu kumenya ibisingizo bye ndetse no mu kumenya ubugwaneza bwe no kumenya amazina y'amatagatifu akubiyemo ibisingizo bye byose Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-rahman n'umunyempuhwe uhebuje Allah atugirira impuhwe zirenze izo twiga twigirira ubwo rero nimba Allah agufitiye impuhwe kurenza wowe izo wifitiye bivuze ngo kiriya kibi yakugejejeho harimo ibyiza cyane kuri wowe harimo ibihembo bihanitse kuri wowe harimo khiri zihambaye hamwe no kuba kubyumvisha cyangwa se ngo tubyemere gucye bigoye ariko bitoza umutima wawe umenye ko Allah ari ar-Rahman umunyemwe uhebuje ntabwo ashobora umva yuko adashobora kukugezaho ikibi ahubwo umva yone umenya neza ko muri kiriya kibi harimo ibyiza bihambaye wowe ntabwo ubizi arana ubizi uramutse umenye ibyiza biri muri kiriya kibi Allah yaguteje nkuko Imam Ibn Qayyim abivuga ati ngo umutima wawe washirira kubera gukunda Allah subhanahu wa ta'ala uramutse umenye ibyiza Allah yakugeneye muri kiriya kibi yaguteje ngorane yaguhaye ati umutima wawe washirira kubera kumukunda rero wawundi wihangana yinjira mu bemera Allah subhanahu wa ta'ala nyakuri wamwemera nyakuri المعنى إجمالي للحديث وطمنا نبي سوى نرمرو تساني بي آية يخبر تعالى مرئي آية الله سبحانه وتعالى على كده مريوكو أن من أصابته مصيبة وعند الله جزاه إنقراني نبي بزو نمصيبة فعلم أنها من قدر الله أكم ينزيوكو إشام جزاه أريجنا ريا الله fasabara wahtasaba hanyuma kihangana agaca bugufi wastaslama liqada'i llahi hanyuma akibombarika kuyona rya Allah akaryakira akaryishimira hada Allahu qalbahu Allah ayubura umutima we hanyuma nanone wa'awadahu amma fatahu min ad-dunya huda fi qalbihi wa yaqinan sadiqan hanyuma kire yabuze Allah subhanahu wa ta'ala kamuhamo ingurane hano kuri isi iyo ngurane ya mbere nuko muyobora Allah ayobora umutima we no kugira yaqini no kugira imani yuzuye idarimo gushidikanya imani yuzuye imani yukuri wa qad yukhlifa alayhi
nanone Allah subhanahu wa ta'ala ashobora kumuguranira ma ukhiza minhu kire yamwambuye akamuha ingurane yacyo au khaira minha cyangwa se none Allah akamuha ikiza kire yamwambuye Allah amuha ibintu bitatu umuntu wihanganye icyambere Allah ayobora umutima we cyo ni cyambere icyakabiri Allah amuha kugira imana ishikamye itarimo gushidikanya itarimo buryarya cyagatatu Allah haji hamuguranira kiriya yamwambuye akamuha ikindi nkacyo cyangwa se none Allah akamuha ikiza kirenze kiriya mwambuye rero umvuje n'ibihaye mu by'abantu bihangana munasabatu al-ayat lilbabe anna kuki umwanditsi yazanye iyi aya muri uyu muryango anna fiha dalilan ala qada'a على فضيلة الصبر على أقدار الله المؤلمة مرئي آية هذه مدة يرسم سيغا يركنا يوكو يركنا إبجيزة يوكي هانغاني را إجانا ليه الله سبحانه وتعالى مرئي أبيني بيوبا زبانو ديرو واندوي هانغاني الله أموها يبهم بيهم بيهاني nyuma yuko Allah avuze ati nzabagerageza mbateze ubwoba mbateze inzara mbateze ubukene amapfa bamwe mbica bava mu buzima bwa hano kuri isi Allah yasoje aya yerekana ibihembo by'abihangana avuga ati fabashiri swabirin iha inkuru nziza babandi bihangana alladhina nawahe إذا أصابتهم مصيبة بجيغوه نبيبازو ننغوراني نيبياغو قالوا بكفقبتي إن لله تكيكتو دابا الله الله نودفتغولي غانزرا نويواتوري مي أتجينزا أوكا بشاكا إيشاشاكو چتباهو چتباهو ندتي چاچيندي أداشاكو چتباهو ناكو چتباهو Allah atugenza uko abishaka aduhindagura uko abishaka kubera iki niwe turinye turabe inna lillahi turabe huwa almalik niwe nyiri buri kintu niwe ugenza buri kintu niwe nyiri buri kintu cyose natwe twingiramo ntabwo dufite ubwigenge ntabwo dushobora gusohoka mu bwami bwa Allah Allah niwe utugenza turabe wa inna ilayhi rajiun ndetse niwe tuzasubirayo duhagarara imbere ye atubaze ibyo twakoze atubaze ibada zose rero nimba uri kubyemera rero ubwo bivuze yuko rero wowe ugomba kwemera bya bindi wa wundi uguhatse yagukozeho uko araguhatse nago wihatse rero uzavuga amagambo nyuma guhana ibibazo ulaika alaihim awongabo nabo bazabona bino bikurikira salawatun mir rabbihim Allah azabasarira Allah azabataka Allah azabataka imbere ya malaika azabavuga neza Allah azabavuga ibigwi imbere ya malaika bavuge neza salawatun mir rabbihim icyakabiri wa rahma Allah azabahundagaza imuweze Allah azaba ari kumwe nabo azabagezaho ubutabazi inna Allah ma'aswabirin ma'iyatul khaswa Allah azaba ari kumwe nabo mu buryo bw'umwihariko mu butabazi no kubanusuru no kubazanira faraja no kubazanira ingurane yo kwihangana kwabo Allah azabaha ibyiza nyuma yaho ngaho nyuma yuko Allah azabagirira impuhwe ulaika humul muqtadin humul muqtaduna Allah azabayobora hano kuri isi naje kumusimiruka iyo ni ibihembo bine by'abantu bazihangana hitamo hitamo hagati y'ibyo bihembo Allah agutaka imbere y'abamalayika Allah akorosa imuweze uri muri babandi bafite bahabwa treatment special bahabwa
ubufasha bwa Allah bw'umwihariko mahayatul khasa urukungena Allah mu buryo bwo kutabara inna Allah ma'a sabirin Allah ari kungena bihangana ari kungena nawe mu buryo bwo kubanusura kubatabara hitamo hanyuma no kukuyobora hano kurisi neje kumusimiruka hitamo kuno kwihangana cyangwa se kutihangana nutihangana agahinda kari kuba none wa mutihani ukubere ikigeragezo ukubere igihano gikomeye cyane cyakintu tabunye ntago uzakibona nubundi cyakindi wahombye nubundi cyagiye ntago kiza kugaruka ndetse na cyakindi kitagenze kubishaka ntago gije kugenda kubishaka kuko wanze kwihangana urumva rero nibihombo byinshi bigerekeranye kutihangana no guhumba kwinshi rero hitamo kwihangana niyo ufitemo inyungu cyane ndetse wonde wihanganye Allah subhanahu wa ta'ala azamuha ingurane nkuko byaje muri hadithi ya Umu Salama aho yumvishije inyuma y'Imana ivuga ati uwo wese uzahora n'ibyago akavuga aya magambo Allahumma ajrini fi musibati atimana mibihembo by'uyu musiba wakhlifli khayri minha ndetse umpinduriremo icyiza kuri zingiki nyuma yuko umugabo we apfuye Abasalama nyuma yuko Abu Salama apfuye Umu Salama umutima we yari bajije tuse ninde mugabo mwiza urenze uyu mugabo wanjye kuko arahari kweli ariko aya magambo yavuga avuga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun arangije asoma yidua hanyuma arangije edaye intumwa y'Imana iza kumurambagiza abona umugabo mwiza urenze Abu Salama urenze umugabo we rero wa wundi wihangana Allah muha ingurane z'ibyo yabuze cyangwa se Allah akamuha ibyiza kurenzaho nibihembo bihambaye tumaze kuvuga ruguru aho ngaho ubwo rero amahitamo nanjye nawe mayo tafadhali aya inyungu tuvana muri izi aya fadwilatu sabri ala aqdarillahi tubona ibyiza byo kwihanganira igeno rya Allah inyungu ya kabiri ana al-amala min musamma al-imani turabona ko ibikorwa byinjira muri imani inyungu ya gatatu an-sabra sababun li hidayati al-qalbi kwihangana ni impamvu yo kuyoboka ku mutima inyungu ya nyuma ana al-hidayata min thawabi sabiri turabona yuko kwihangana cyangwa se hidaya al-hidaya hidaya at-tawfiq hidaya yugushobozwa ikintu ni kimwe mu bihembo by'abandi bazihangana ni kimwe mu bihembo by'abazihangana ibigeragezo bya Allah subhanahu wa ta'ala bakabyihanganira rero muvandimwe ni ngombwa ku isi umuntu ahuye n'ibizazane n'ibibazo Allah aravuga ati tilkal ayyamu nudawwiluha baina an-nas ini minsi duhinduranya hagati y'abantu uyu munsi uraryoshye ejo byashaririye ejo uri umunezero ejo n'ibibazo rero no kwihangana na tahiyatu lillahi wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin